Wowe ufite imodoka cyangwa moto, uyu muhanda urakwerekeza mu rugo nje kukwereka. Amarembo yawe rero ni aha ngaha uzayashyira. Urabona ko urava mu muhanda winjira iwawe. Inzu nje kukwereka rero ni iyi ngiyi. Urabona ko ari inzu ifite icyumba na salo, icyumba na salo, imiryango ibiri yombi. Ubutaka bwayo rero ni ubu bwose, n'ubu bwose buri imbere. Ugera ahandi ku muhanda uzashyira amarembo yawe. Ubu bwose ni ubutaka bwawe. Aha ni haruguru y'inzu. Urabona ko ufite ubutaka bugari. Reka tujye inyuma yayo turebe. Aha hose ni ubutaka bwawe. Wowe ufite gahunda rero, urabona ko toilette na douche byose ni uguhita ubikora. Wowe ufite gahunda rero, telefone dukora umuti. Iyi nzu ni mu gikari cyayo. Urabona ko ikeneye amasuku makeya, ubundi amabati urabona ko ari mazima, nta kibazo gihari. Aha ni mu rubavu rwayo. Urabona yuko ushatse wakurura n'inyuma, hari metero zigera kuri 5, inzu yawe ukayagura. Wakururira ruguru, wakururira epfo, uko wabigenza kose twakora umuti. 0782403395. Telefone dukora umuti. Miliyoni zawe 12 mpitemo kwihera. Muri Mageragere, umujyi wa Kigali.